aragende apanganye n'umugore w'undi mugabo aragenda asanga umugabo atariyo abikubise mu gitanda bararyamye batangiye kubikora bagiye kumva umva imodoka nyirugo yaratungutse umwana ubwo bavunsha ati yababa we turashize ati bangaha wirukanga umugabo atadufata akatwica twebwe umusore abayikubise mu idirishya arasimbuka atangira kugenda yiruka nk'uko yakabaye ageze mu muhanda asanga y'abasore bari barimo kugenda biruka bakora imyitozo n'abagenda birukankamo umwe muri baramubaza ati noneze kugenda iruka wambaye ubusa yoje ati reka da ati nkunda kugenda nambaye ubusa ati kugenda nirukanka nambaye ubusa ni byo twize imyenda irange nigatuma ntakora siporo neza nuko uwo musore ongera amubaza ati noneze ko ndeba ufite agakingirizo bite ati mba ngira ngo mpishe ubwambure bwanjye